Mbona amasaha yansizera kariya karori ko ntari bukagotwera. Ko mbona se abantu batakinjira, buriya ntibahagaritse? Ndinginga kariya kabonsa, ariko ndagatekera imitwe. Ewana, ndagatekera imitwe, birarangira ninjiye muri kiriya kirori rwose, sinakigotwa. Kangende. Umurwa ya ni umurwa, utabizi abyemere, ni umurwa, utabizi abyemere, ni umurwa. Njye ndabivuze, ni umurwa yo. Ko ndeba watanyura muri inzira, ujya hesha? Ngiye mu gitaramo. Wese ko bambwiye ko salle yuzuye, ubwo ngubwo urimo uratanya ujya hehe? Salle yuzuye, genda. Igihe wazanagamo intebe hano, nayo ngiye kureba izindi, ndazibuze, ndagarutse. Uko se sha, ko nigeze nkubona usohoka, ubwo ngubwo ntabwo uri kumbeshya? Ariko ndaza guhangana nawe ninsanga umbeshye. Injira sha, injira. Kigufa arinjiye. Yego we. Ziko bari kwinjira, amasaha ntabwo yari yayagera, yegeye salle ntabwo yari yuzura mwana. Ntabwo ariko tugende vuba. Tugiye kurya show. Yewe. Uriya muhanzi ndamwemera. Tugende. Niko se sha, bababwiye ko ahangaha APR na Rayon byakinnye, kandi hano nta n'ikibuga cy'umupira kirimo. Muje hano gukora iki? Twe ntabwo tuje gukina, ibyabereye hano turabizi. Twari tuje kureba Munege, hano habayemo igitaramo, hari umuhanzi batumiye, turanamukunda. Ahubwo tureka twinjire, ndumva batangiye kumwakira. Umva ubu ture bakiriye. Turagufana. Urumva twaje kumufana. Ni umurwa. Reka sha, wapi, ntabwo ahangaha binjiramo wambaye gutya wagira ngo ugiye mu kibuga. Mwebwe aho nimusubireyo, nimusubireyo mwambare imyenda myiza, abandi mugaruke musubireyo. Umurwa ya ni umurwa, utabizi abyemere, ni umurwa. Bankusi wabonye noneho uradushingitse, noneho twambaye neza, ko tuba twaje twiteguye waba. Twemeje kukijyamo. Tuba twaje twiteguye, urumva iki gitaramo turakijyamo, ntabwo twajya tutarebye Munege. Sha, aratwika, twambaye neza dore. Reba na petit frère yambaye neza, nubwo yambaye inkweto inutse akarere. Oh no. Ariko nta muntu uri bwayiteho bangwa, ariko yambaye style, no style yarayivayuje, ni mwenda wa gisirikare kuko manda utareba ingofero muniga uyigire gutya sha. Oya po ishibise kambi bafa aho ngaho bawutse, ari dushinze. Yego sha, mwambaye neza kabisa, ndabibona mwambaye neza pe. Tuba twiteguye. Ariko hari ikintu kimwe kibura kugira ngo Cyo kintu sinacyo, tore twambaye neza, style kuba mwambaye twazivayuje. Neza kabisa, murabyemerewe no kwinjiramo hano. Turabyemewe, Ariko icyo kintu twagiye. kimwe. Amatike yanyu ari heza? Ndi kuvuga itike sha, ndavuga amatike. Ubwo si ibintu by'amatike ubuzanye ni ibiki? Ibintu by'amatike ubuzanye ni ibikira abandi ahangaha mbonye mu kanya binjiye nta matike babajije, kandi kino gitaramo ntabwo numvise ibintu by'amatike. Ubwo rero wowe nabonye ushaka kutunaniza. Umva dore bagiye kwakirana wa muhanzi, reka twinjire. Reka bounce bounce, reka twinjire, reka twinjire bounce. Ese tukwinjira? Wapi, ahubwo mutoke mugende. Ese kuri kutunaniza? Mutoke mugende ahubwo. Tugende. Mugende. Ese tutambaye neza, ibintu by'amatike uvuga ni ibiki? Muzane itike. Urakomeje. Itike yawe n'itike y'uyu. Yo kujya mu yo kirere. Kwinjira mu kirori. Kirori. Muzane amatike cyangwa mutoke. Ibintu ndi kumva, umva yemusi mugiye kwakiraho umuhanzi, ntabwo ubyumva? Ntangiye kubyumva. Ngiye kumutanga nagapfa, nubwo namufite ndabatanga. Dukate dusubire kariya kabawuti, nabonye ababonsa bakunda abakobwa, bakunda abakobwa, tugatanga. Tugenda. Musa ariko urumva tugiye kumuteka umutwe. Bakunda abakobwa, reka nze nkwereke, bakunda abakobwa, walahi bakunda abakobwa we. Umva bagiye baramwakira, ntabwo nakwemera. Koko Claudine, Sandrine, Betty, Sandra na banuza bose ndabafite, urumva? Kandi ikindi cyose ntabwo uri bwaburemo umukobwa mwiza, ndamuguha. Iri joro ntabwo urara wenyine sha. Bounce, urumva ibyo nkubwira, byumva? Kandi niyo utaburamo n'umwe ushima cyangwa ukaburamo n'umwe ushima, bose ndabaguha. Niko se sha, bakubwiye ko abakobwa bajya mu gifu cy'amabonsa? Rwose bounce ntabwo wumva na Claudine. Sandra ni mwiza. Sandra ni mwiza, anuka inzobe, ntabwo anuka igikara, anuka inzobe, wallahi anuka inzobe. Ni igikorwa cyiza. Ntabwo amabonsa arya abakobwa sha, barakubeshye. Uwo koko genda umujyane i Nyamirambo. Bounce baramwakiriye. Ahubwo muzi n'ikindi? Bose reka twinjire. Nongera kubabona ahangaha Iki se? kuko nta n'ingingo mufite ibarengera, ndabakubita. Noneho ubu ngubu nakwiyemeje. Sigara fure ukuye uri kunkwambwe kuri amusitari mwemera. Mbega igumi mama, inkuba y'inyundo munkuyeho iki? Nanjye nari nje kumureba. Uriya musitari se? Ntabwo ubonye ikibawunsa kiri hariya cyabyimbye iriya ngumi? Ndeberaho. Oya, nta kintu ubaye, nta kintu ubaye. Uriya mukayitasi nasubira nkahanga, ariko sha ngenda atarebye gusa, ariko nta kundi sha, tugende dukureho wangu, tugende wangu, dukureho, dukureho. Ako garafure. Nungutse akantu. Akantu kayo se ko kujya kongera gukubitwa ingumi se ntabwo Oya, oya. nasubirayo. Ntabwo ari ibyo. Wa mubonsa ntabwo uzi ko yatubwiye ngo abakobwa ntabwo bajya mu gifu cyiwe. Uzi ko aribyo sha? Burya nubwo uri mugufi, nubwo wabaye urukuru ukaba urukuru, ubwenge bwawe ntabwo bwabaye bugufi sha, ni burebure. Iyi nisa mbyibuka. Harya yavuze ngo utaburamo n'umushima cyangwa ukaburamo n'umushima, bose ndabaguha. Niko se sha, bakubwiye ko abakobwa bajya mu gifu cy'amabonsa? Dutereye. Tugende mwe ufite amafaranga? Amafaranga uri nayo? Ndi nayo. Amafaranga nkwereka sha, kitarama turakireba, turakireba sha, ntabwo nagera nakirebye sha. Nusigara ugasigara mwiyinjirira, ntuze kumbwira ngo sinabikubwiye. Iki kirindazi uguze, bouncer ari ku muryango arinze abantu. Ukuntu uzi ukuntu aba biyubaha, araba ari kurya runo rurindazi nta n'ikintu cyo kunywesha uruguri. Ibuze kugura utubombo, bombo nizo aba ari kunyongoka yumva n'uburyohe, nta iranatinda. Ururindazi ntabwo ari rwagwemere manu, urasigara basubiyeyo. Ariko tugende niba Tuyanga. Gusa nusigara bikurebe, nabikubwiye kandi urasigara. Wayibonye ni Ndi Umunyarwanda. Wa muhanzi ari kuririmba ndaga cye yateruye. Wayibonye ni Ndi Umunyarwanda. Urumva, reba, ni Ndi Umunyarwanda. Do hariho na Cyizere, ndavuga ingagi. Ii, ariko ndeka ninjire kabisa. Ndumva wa muhanzi mana ari yatwitse we, ntabwo ubyumva sha. Ye bounce, reka ninjirire mana. Ugiye hano ku ruhande. Ngende. Jya hano, jya hano. Reka ninjire. Nawe inyuma ngwino unyereke sha, nawe inyuma ngwino unyereke. Nze kwinjira. Savuze ko abakobwa bate kujya mu gifu se? Uranyereka sha. Iri ngiri urarya ikabyimba. Have uretse gukora, iri ngiri urarya ikabyimba. Sha, injira, injira, injira kabisa. Bounce, reka nanjye ninjire, bounce. Aho. Bounce na afande. Nako bounce, reka nanjye dore ngisi bo. Urandebera umushenzi ba bombo. Bombo ni iz'abana sha, bombo ntabwo ari iz'amabonsa sha. Toka, bombo ntabwo zijya mu gifu. Urabona kuzana ibitumbo washaka ukazana bombo. Toka. Dodo narizanye nanjye munege, ndamwemera. Igiciro cyose byansaba kugira ngo ndebe uriya muhanzi nagikora. Iri rindazi rikoranye ubuki, amagi, bureba na sauce tomate, riratwika n'umutini n'umutibwa. Waribonye urarirya. Oh. Kabisa nanjye ndeke ninjire njye kureba uriya muhanzi, ibyo bounce. Eka sha, yana ya mandazi yawe sha, amandazi nayahaze sha piti. Amandazi nayahaze. Amandazi nayahaze, gira vuba. Wayahaze. Ya ryansemye, ryansemye, genda. Amandazi nayahaze, genda. Toka se. Ndabikwihera byose, ariko mbabarire ndebe uriya muhanzi. What the fuck?